Yes, tubaye ikaze ra mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV z'uyu wa gatatu tariki 22 ukwezi n'uko wa gatatu cyangwa se werurwe nk'uko abanyarwanda nyabo cyangwa se bakamitsi nyarwanda babivuga twaje muri sports zone rero y'uyu wa gatatu ikiganiro cya gatatu cy'icyumweru turimo cyangwa se iki cyumweru navuga cyanyuma cy'ukwezi kwa gatatu ni n'ukwezi rero amavugo bakukinamo match cyangwa se imikino ibiri muri studio rero uyu munsi ntabwo nza kuba ninjye nyine kubera ko maze iminsi nyanasaje twisararanga ku mavuba ariko hari n'ukunda abandi bagenzi bacu babyumva impamvu rero uyu munsi turaza kuba iyi telefone iraza kunteza ibibazo turaza kuba rero turi kumwe n'umutumirwa kugira ngo ntagaruka mbere aje hano kubera ko yagiye haza cyane cyane muri weekend ariko tubavuga tubavuze tutireka no mubyizi turebe ese abahumeka cyangwa ko kirere jori kuva kuri Voice of Africa 94.7 Kigali FM akira mikoro rwose ntugire ikibazo twe twiriwe tumeze neza kwa kundo waramenyereye niki niki niko biba byagenze meze sawa ariko eh nge ndaho cyane rwose cyaje bimeze bite nubwa mbere tugiye gukorana ah biragaragara ekata ndabibona ariko nubundi umeze neza fresh kabisa kora neza ariko umeze neza yameze neza kwa mbere se umunsi wa gatatu kwa mbere bamubishe kuzimpamvu kuzimpamvu ntabwo rayo mu rugo ngo kwa mbere cyane agwaraye mu rugo kugira ejo agiye gusaba abanzi baranze no arije utaraye mu rugo abanzi baranze ko umunsi wa mbere wo gutangira kurara mu rugo tuvuga ati ni kwa mbere oya abanzi baranze ko iminsi yose ariko ni ngo gutangira icyumweru nuza yanjye siroga yanjye ni kuwa mbere ugomba gutangira uri en forme kugeza kwa gatanu ku buryo umuntu ukubonye kwa gatanu ashobora kugira urunana ni kwa mbere rero iminsi yose ibyo ni kwa gatandatu se arabantu barabantu n'umuntu kwa gatandatu cyiza cyangwa basa nabi ari cyo n'ukuri uzahuga ishuguri nko muri feruje nibyo uri kuri moto use nkureba ibi buryo bwa rimo musoga ntabwo ushobora kuzaguma umuntu uhita uguhindurira kwereka ko akiri muri weekend ikibazo rero ni kubera uzima mvuse abantu muri novisi basigaye bateye bitandukanye hari uba waraye ahantu ushobora gusanga yaraye izamu reka ntabwo ari waraye izamu uwo mugiye kubeshyira akabari Niyo ngingo ya mbere nazanye ari mu gute ushobora guhura n'umuntu waraye mu kabari ukamuyoberwa cyane rwose neza iki gihe cyane cyane ubwo nyine impamvu wamuyoberwa nuko muhuje ibyo niba kwakundi no kwakundi hari teori ivuga ngo hari teori ivuga ngo biragoye ko umuntu wanyweye icupa rimwe mugihura gutya uwamwumvi uhuye n'umuntu mbaza ndigusobanurire njyewe nanyweye icupa rimwe rimwe risanga ritiro 33 tugahura wamenya kantine inzoga nanyweye kungana for your information ire yuko njyewe ubu ndewe wabisobanura umuntu wanyweye icupa rimwe atari 33 n'umuntu wanyweye amacupa atanu zihumura kimwe umwongere kankubwire ngo wabanyweye rimwe wabanyweye icupa rimwe upfa kuba wasomye n'uwanyweye indobo yuzuye inzoga inuze nk'umuri bari rimwe ntabwo mwataronye ngo ndi wanyweye umva njyewe nkubwire n'umuri bari rimwe umva saba wicara ngo wanyweye indobo indobo y'inzoga reka tuvuge ngo umuntu yicaye nka yezi hano zino kamera zi Cyangwa umuganga. Oya, ushaka no kufita utuzi tubiri. Si shobora kuvana mu nzoza. Ari ko cyo kumupompiste sa. Atanje kwishakira kandi kazi ko. Naze tuzabura ndi gusinzira ryo kumushinja kabari. Hari n'igihe uba waradasinzira nyine na wamenya reka. Hari nabantu bagira batazi gutandukanya umuntu wanwe n'utanga. Cyangwa se ari n'umuntu wenda umuntu amaso yarwaye nk'amaso cyangwa se amaso yahishe ngo yasi. Oya, amaso yatukuye we ntago. Oya, reka ngukire sada. Wenda nago nzi ngo biba byatewe n'iki ariko umuntu wanywe inzogura mu hari igihe umuntu ushobora no kurara nabi by the way akabije ko amaso yatukuye ngo amaso gutukura ngo nyina byumva ariko umuntu ukora muri metero 30 ngo urabura ngo kabaye ako se sadamu ko nabona muri metero 30 narwo ni metero metero vye rindi bikorana ku yindi ya moto urumva uwo muntu ariko by the way n'icyo cyo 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 abantu mu nzoga mu yunywe ni mushaka iyo cyo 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 c
azano biris nese wabura kwigaragaza c'est rero no biris inzoga imama bakangura kuyumuntu uko mukanje kubabwira ubwiza bwayo ikiri cyambere cyari cyambere cyari cyo Saddam nimba wakoze akazi kawe neza kuvuka wageze ku gihe mu kazi kawe ukaviramo kugira ngo ushobora no gukora nabi ku aya akoze nabi utananyumweye eh ahubwo ngo no ubuze ko rutaje kuba ngo ufite akoze akazi nabi kubera urimo urabwira bakoze akazi nabi kubera ariko yibwira mu kanya bagomba kuba bamwe bakoze akazi nabi kubera uko jumenyana none ko nuza igipimo cyo kitangana nawe nawe ugushira ese waruzi ko hari abantu inzoga zishobora n'abazishobora Nibyo bipimo yibyo arumo hari abantu inzoga zishobora n'abazishobora experience naga ndayigira ngiye oya ni ibintu naga byigaragaza kuri field umva se hari abantu bishobora n'itemye sibyo icupa rimwe akayayuka agahita hari n'ushobora kunywa imisitatu ngo ni kategori ebyiri swat urayishobora cyangwa iragushoboye ibintu bari bibiye niba rero niko bisigaye bimeze usiko umuntu ashobora kubyuka mu gitondo ari kunywa akageza saa 12 nta kibazo ari n'undi umwe ariko zimanuka ari message bayandika mu kanya uyu nkose cyangwa ngo muyisome cyangwa se umukiro ku mati n'ubwo yasana se cyangwa umukiro ku mati ibirahagije ibyo nawe jise yasana ureba se cyangwa ngiye kuhambiriza umuzi udashobora Jiasana se urebo oya nje nakiba subizi mwakire cyangwa mbyihora kibazo nakibazo Jiasana se ubumva bicyana hari umuntu umwe atatekereje none se nibyo cyangwa sibyo ni Jiasana n'amasembro nvuga ngo ibintu ni bibiri niba uziki gushobora wayiretse niba uziki ushobora uyu muntu ishaka izabyo kibazo rero cyane ari ufa rwose gewe nitwara neza cyane kibazo cy'inzoga ni iki ngiki ikihese irashukana ushobora kunywa rimwe ukavuga ngo ndahita ndekera sibyo ukanywa ukumva ntago bihagije ugafata kandi ukavuta ibyaryoshye ugafata kandi bikarangira ufashe mwicu ugasanga ubaye irashukana se buriya cyangwa ni ukubaye hari umuntu uvuga ati ngiye ngiye mu kabari mwe rimwe cyangwa tubindi mundirebera nka match ugahora n'inshuti neza neza ukabura uburyo zici ikibazo kiri zagukubita se ugiye sotse kwitahira hari umwe hari wagufata hari ari bibi bya cyangwa zibona Sada Sada nabi bona bibona hasa umuntu gushaka erega nawe ibyo uri kuvugura bibi gero gero bindi gero we n'umuntu bose yasinda nabi usanga bya bindi usanga n'umugore ari majya navuga ati umudamu uri mariye ucitswe nabantu ibyo ngiye wa mudamu usanga ari mariye ugasanga haje nk'umugabo babacinye umugabo waho ngaho kuburira ibwe warangiza ngo yanshutse Singe ni mu mutwe watoye murabo mu cyumba bwo mu cyumba cyo kandi bwo fata bwo yatubyare abantu bimeze ko arabizi ko yavuze ngo bamucyo yabaye umugabo akaza umugore ngo ati giye nuha kandi ajya turaserera none sina kuri tubi mu gihe n'umure bibi n'ese umugabo umugore yavuze ngo nashutswe abandi banshutse icyo kintu nacyo giye inzoga nize shuka umuntu nta umuntu umuntu uzika shuka n'inzoga rwose ngo nayo ngo nayo iramushobora ahubwo nkuko numva ngo nanandi ngo gufata umwanzuro kuri iki inzoga ahubwo urazireka zikanga kukureka Hari umutero umutima wawe twabonye inzoga ndeka bazajya kuri so ubwo rero muri iki kiganiro turi kumwe n'abafatanya kuri batandukanye n'umuji ya sana serije rwose basobanurira abantu kategoriza ndetse n'ibiciro ku isoko amafaranga 200 yonyine kugira ngo ubone ji ya sana ahantu hose uraza kuzihasanga ubwoko bwose wifuza waza kuba uribuze kumubona yaba ji ikoze mu icunga cyangwa se ji ikoze muri pome n'ikoze mu mwembe zose ushobora no kuziteranya ukoresha tukongeramo n'inkeri iyo none ji y'ubwoko bwa kane ikindi kandi waza kuzisanga mu marimantasiyo agiye atandukanye amabutike amahoteli ndetse n'amamoteli ndetse na hose na za kandi na za hoteli zose zibutare zidafite inyenyeri eshatu zose hanyuma tuvuga ntureze ko tumuzi gakora ari amahoteli niba adafite inyenyeri enye bahejeje iza sana bajye bazicuruza ku muryango wa hoteli ahubwo byibuza barebe umuntu bajye baziparika aho ngaho ku muryango zinjiremo rwose waya turimo turababa ntizikinjiremo imbere bajye bazicuruza hanze ku mukayaga hanyuma kandi rero muri Gorilla Games narabwira ko bagufitiye programu eshatu hari Bet Builder hari Happy Friday ndetse na Weekend Jackpot bimeze bite hamwe na Weekend Jackpot rero nushyira inoti ya 500 yonyine uraza kurya miliyoni 10 uzo kuba umumiliyoneri mu Rwanda uhite wamamara amamodoka ugure n'ibindi byose ubundi naho twavuga ugenda uhatembera rero ukuntu byifashe amafaranga 500 ikindi rero cyo bisabwa nuko ushobora rwose kujya kuri website yacu iyo wayeshatu akadomo.com ubundi uhite ujyanditse GG Jackpot ubundi uhitemo handitse Weekend Jackpot yaba ariho imikino 10 twaguhitiyemo uraza kugenda rero uhite iyo mikino ukore prediction yawe nibiramuka bihuye nuko imikino yarangiye miliyoni 10 uraza kuzitsindira dufite ariko na Happy Friday itangira kwa gatanu ikagera ku cyumweru ushyire igihumbi akakongera amafaranga 50 ku ijana ubundi ukabitika kuva kwa gatanu kugera
ucyumweru karokabeti ikipe afite odds yari muri 180 bet builder no buryo ushobora gushyira amafaranga 200 kuri konti yawe ukavuga ibintu byinshi bitandukanye biza kuba mu mukino kipa rimwe kandi mu mukino ubwo uyu munsi kuri bet builder amazi kuri amavubi cyane cyane amavubi kunganyije cyambere usa kubusa second half igice cyakabiri iyo ni paro rigutanga ejo uzayiryozwa igice cyakabiri muri game araboneka mu gitego kimwe mu gice cyakabiri cyande ku ruhande ruta ku ruhande nta inside yego nta kindi ikindi yabona kama karita biri imihondo ku karita y'ikipe y'igihugu amavubi benese bite hari urashyiramo ajya kurimbura nabyo bizamo Inshuro nyinshi amavubi ararenza cyane kwandika byinshi hanyuma ukirimo kuva konas 10 kuzamura kurenga konas kona mu mukino wose aravamo kona nk'umunani kona aravamo eshanu kuzamura free kick azana nyinshi urumva makarita n'imihondo twabaze abiri ku ikipe y'igihugu amavubi ubwo na free kick bigomba akenshi bisanga bijya kungana So ngayo nguko rero uko bimeze mu bafatanya bikorwa reka duhere gukibe igihugu amavuga barizwa ikoto mu gihugu cya Benin aho yagiye rero ariko gura gamiza babwiye abantu bateranikisha uko babikora akanyenyeri 8.8 rwego ubwo ni kuri USD code BTN TV hanyuma kandi kuri website yabo ni www.play.gamiza.com hanyuma ni 0.8.8.3.8 social media platforms zabo ni zose uko umuzizi ni Gorilla Games Rwanda hanyuma kandi ukamenya ko under ages wakwita inkoni nyinshi ara muri Gorilla Games urakubita ko under ages dore mwemerewe kano kaje under ages mwemere kuri je asane ibindi byo mu bintu bya Gorilla Games oya harimo ikipe y'igihugu amavubi stars irariya muri Benin ikotonu birumvikana aho igomba rero kuba icakirana n'igihugu cya Benin mu kino witsi w'umunsi wa gatatu w'itsinda mu gushaka iki gikombe cya Afrika cy'igihugu kizana mu gihugu cya Cote d'Ivoire ku munsi w'ejo nuvuga ngo amakuru y'amavubi yagiye azamuka gakega aza kwivangamo nandi kandi hagomba no kuza ndi ubwo birumvikana hinjiyemo ibyo guterwa amazi hinjiramo Jeff natuzanira ejo uburyo amazi yari yasaze hariya hinjiramo ibya Stade Huye nani ibya karere ka Huye birumvikana hinjiramo ibya ubwo bya yoruka nayo biraza kujya nani bya Ronka Steve ubwo niba ari buze guterega ngo ntaza gikini noza cyakira ubwo hinjiramo ibya Ange wakoze ejo akigerayo binavuga ko haza muri uri ntambara za bere ku kibuga nyima y'amazi n'iki n'iki ura ni video yafatiwe hano mu kirahuri nuko ubibona iyi video umuntu wayifashe yari mu kirahuri kure cyane yewe mubona wareba hasi ku kibuga ukabona bitwa ba amanzi tiravuga tereka nigire mu mazi nigire nk'inka iyo yagize ubukonje nigire mu mazi yose ni ahandi amagenge muri Benin nayo yamanutse avuga ati mwe bite byanyu jira akavuga ati nange ku gipfunsi dushobora kugenda ari kuzana itegeko ashaka kunegosi gipfunsi yawo Carlos Aros Vera avuga ati ngwino ngwino nihorere byose ni ahandi ese uyu yabonaga yarwanya bari abantu oya ntese yaragiye kugurana nabo jira no muyobozi association ako nyamara reka kugerageza kubumvisha kano kano ibintu byitwa muri Afrika ibintu byitwa gutegura bizatwe oya ariko hari ugutegura n'ibidategurika Surambira ngo ngine video ngibi se sibivuga ko iyo ngize sibivuga ko Rayon yabikoze na melodie yabikoze reyo ibi bintu kubikora cyo cyaka biri imvura kayigusha amazi kazamura mu rugo rwa memero hagu yakavura gake bahita bamena mu bwa Hanyuma reka tugende muri ubu buryo mbere yuko tugera no kuri ibi ngibi by'amavubi guterwa amazi no kuba yaragize gute kuko uyu mwitozo wa nyuma n'ubundi nta kintu kinini uri bukore cya kigihambaye kubera ko ariko nyine ka frustration n'agashaka kubura hanyuma reka tuze turebe mbere yuko n'ibi ngibi biba ubwo Jeff aratugumirizamo iyi gahunda ndahera sendeka kuko Serge mbi bimaze tubivugana buri munsi reka mbere kuri Jori Ubundi amavubi yagiye muri Benin yiteguye neza urwango uratubwira wibwije ukuri amavubi yagiye abanyarwanda bavuga ati ni insinzi irataha mbere yuko tunabigeraho inota rimwe kuri atandatu ubwo njye ndahera ku manota kuko niyo atanga icyizere nta kibazo rwose rimwe kuri atandatu ni amanota ni intota ridatanga icyizere ariko nanone wajya mu mibare usibye ko bamwe bajya bavuga ngo ni imibare y'amavubi gusabira cyane ashoboka bitewe na resulta bakura hariya mbere na mbere ni mu mutwe nyine bagomba kubyishiramo kuko kubona inota cyangwa amanota atatu hariya birashoboka byana baha motivation yo kuba bakomeza ibyo byo navuga ko kuri iyo kote bishobora kuba byaba byashoboka
Ku kijyanye n'imyiteguro rero navuga ko atari ijana ku ijana neza uti kubera iki nibyo dufite abakinnyi bakina ku rwego ruri professionnel ariko ntagari navuga ko atari ijana ku ijana bitewe na championat bakina mu buryo nubwo akenshi tubona abakinnyi bakina hanze y'ibihugu byabo ibihugu biba birutana kuri revo yacu rero ntago abakinnyi bacu ibihugu bakinamo navuga ko ari ya championat iri bugutegurira umukinnyi ijana ku ijana ku buryo ari buze umunsi umwe cyangwa ari buze ajya muri match uvuge ngaraza joining abagenzi bahita kinye yo match ijana ku ijana ukurikije ushaka kuvuga ko bya byiza amavubi agiye gukora camp y'ukwezi no agahicyo mvuze babashije kubona nka 2 days before yuko game iba bari kumwe bose uko bazakina yego simvuze ngo abakina hanze bamara icyumweru mu Rwanda ariko imyitozo nk'ibiri imbere yuko bakina yabihagije kugira ngo bitware neza rero ukurikije situation barimo uburyo bagiye baza nabavuye mu Rwanda uburyo bagiye bagenda nekereza ko atari ijana ku ijana mu mwiteguro uhagije ni ukuvuga ngo kuri level yacu wowe amavubi yagiye hari ibona ko ntacyo agiye kuzana natangiye oya utangira muri dizit natangiye nkubwira yuko nkurikije inota rimwe na resulta yaboneka hariya any positive result birashoboka sibyo positive result ni rimwe cyangwa draw cyangwa win yes ariko bitewe n'uburyo biteguye biragoye ubugoye positive result ku buryo biteguye ubona bwo bivuze ko ubigishoboka ni mu mutwe mu gutsindwa igishoboka ni mu mutwe amavubi yavuye hano uwizeye kazatsi wibwije ukura pano kuvuga ngo yena gureka menyekereza yavugagurutse hano ufite icyizere ko ibikorwa yanera kose agomba kuzana atatu kuko match ni mu kandi saa 12 za Kigali birari saa 11 mwikotono muri Benin urumva ikipe ya Real Madrid yagura ni ikipe ya Liverpool muri Champions League ejo bundi nta muntu umwe ufite icyizere cyuko n'umufana wa Liverpool nta cyizere cyari afite cyuko Liverpool iribuze gutsinda usibye wowe urumva gufite ndi kuvuga umukino wa mbere nawe ndarivuga kabiri atekerezaga remontada rwose mvuga ati Liverpool irica umuntu hanyuma hano ku Mavubi ikintu cya mbere ikosa rya mbere twe twakoze ubwo reka mbyite Ferwafa ikipe y'igihugu nimba uyijyanye idafite umutoza wungirije ibintu byose bigeretse ku mutoza kandi buri kipe igomba kugira abatoza umutoza wungirije umutoza mukuru n'umutoza wongera ingufu sibyo abatoza n'umutoza w'abazamu umutoza wungirije ntumujyanye yibereye muri gahunda ze cyo si icyambere yagiye kwiga ariko by the way yagiye kwiga nari muri foundation oya yagiye gushaka lisansi amasomo lisansi mu gihugu cya Tanzania bagiye kumugiye sibyo sinuzi umuntu w'amakuru bivugwa ko Jimmy Mulisa yarabwiye ati ngiye sindi buryo nongerwa amasezerano barabwiye ati wowe jya muri Benin nugaruka turakongera amasezerano ngawe bazi none yatoze izo match ebyiri ubwo zikinize izindi match zigiye zongera kubera mu kwa gatandatu amasezerano yo kuzamuha mu kwa gatanu hari ikibazo mu kwa gatanu seje murugeze mu ikipe ifite umutoza wungirije ikibazo cy'igihe sibyo ikipe ifite umutoza wungirije icyo ni ikibazo cya mbere kinakomeye ikindi cya kabiri uburyo ikipe yagiyemo n'ubundi niko tugenda byo ntago sigite niyo mpamvu dutsindwa nibyo bizamo uburyo tugenda ngo bamwe bahuriye muri Ethiopie muri se mace n'ikindi gihari uburyo bagiye icya kabiri mace Ethiopie nabonaga ngiye idakenewe kumva amafaranga bateguye mace Ethiopie bagomba gutegera kiri direct bakaza bagahura icyo ni ikindi cya gatatu ikindi noneho cya kane igihe kiri bunyemeze yuko amavubi aramutse atsinze yaba ari ibitangaza nta cyizere ufite ku gitsina cyanjye nubwo impamvu byaba ari ibitangaza ntushobora kurara uri gutekereza amacu n'ibintu byakubayeho ndakubwiza kuko ushobora gutekereza amacu ukavuga uti tugize nk'ibyago n'imvura ikagwa hawa maditsi bakina amacu ya Mamelodi bagize nk'ibyago imvura nyikagwa ndakubwiza ukuri ko batuze uruhande rumwe nabyo urumva nka Manchester mutsinzi yaje bamwe nyine bagiye mu bari gukina Real Sport muri CAF Confederation Cup kandi muri qualification z'amatsinda ndukumva ndahamye neza nshitika icyo kintu cyari buze kubura mu kubitekerezaho rero ikipe y'igihugu y'u Rwanda ngiye ku giti cyanjye uyu munsi resulta bari buze kuzana niba draw dushima Imana niba win dushima Imana kuko kuza gutsinda byo ndabona ngiye ku giti cyanjye rwose biri kuri okay ngayo nguko rero reka tuve rero muri mbere yuko bahaguruka no kujyayo reka tugereyo nyirizina match ya Ethiopia
kuko mumbwiye ko mwese mpimye musa ndabona nta kizere mufite match Ethiopia niyo yatumye iki kizere cyo amaguru wenda ariko nanga ari umupira ikizere ikizere muri Afrika n'ango match Ethiopia nabonye ari umwe ushobora gushiduka ikipe kuri kimwe umuntu ntajya aboneka igitego bitatu match Ethiopia rusa kire kire niko tujya ikotono match Ethiopia duhere kuri nahere kuri Jori match Ethiopia iheruka no gutsinda Rwanda ariko mu buryo bw'abaroko kandi Ethiopia tuziko nta bakinyi bakina hanze benshi igira nta usanga ari nk'umwe cyangwa babiri bari muri equipe senior match Ethiopia amavubi naramukatsinzwe biraba ruko nta morale byazamuye kuri performance y'ikipe y'igihugu cyangwa biraza gukubiteraho n'ibingibi by'amazi n'iki n'iki amavubi natsindwe impamvu ziraba nyinshi cyangwa ni nako nyine byakagombye kuba bizagenda iyi nago yakabaye impamvu kuri njyewe match ya Ethiopia nibyo match za gishuta kenshi ziba zikenewe bitewe nuko ni match yo gutegura cyangwa se umutoza kureba ese show yanjye ni iyihe ndakoresha nde ni ugutegura nyine equipe bijyanye n'abafite kuri nkurikije match yabaye navuga ko kuri umutoza Carlos ntago yigize n'ubundi sinahamya ko yigize abona 11 bi kuko nabari bahari ntago bamukonvisinze kuri performance ikindi nabatari bahari sinzi nimba umwitozo umwe yakoranye na Ange Jimmy akakanya yabashije kubona partnership yiwe nuwo ruhari icyo gihe biragoye rero kuba akakanya bavuga ngo iyo match ari buyifashishe aze kuba yatsinda iyo uyu munsi ya Benin ikindi ugarutse kuri kumukino rezilita zavuye muri Ethiopia zira nazo ziraza kwinjira mu mpamvu mujya muvuye abatakaje oya birabyakabaye byarafa ari nko gufasha umutoza gutegura equipe bisanzwe ntago yakabaye bitekereza mu gukina ino match birabyararangiye nimba nabyita excuse nimba nabyita iki yakabaye avuga ati bira nari ndi kureba wenda abakinnyi nari ndi kureba se defense byagenda gute mu gihe fasha uyu n'uyu nguyu ubwo akabyifashisha avuga ati yari nk'umwitozo bikarangira hanyuma ibyabaye ni mugoroba byo rero nabyo ntekereza ko ari nk'abantu bafite maturité bidashobora kuwafekta uti gute nibyo hageze kubwira ko byamwafektinze yasekwa cyangwa yashyigikirwa ku ruhande rumwe bifite percentage noya ni nka 10% urundi ruhande ntago byakabaye binakuba consider uti gute mu buzima tubamo cyangwa se imiterere yacu tugura na byinshi si n'ubwa mbere bino byaba bibaye Serge yauza bigarukaho ko bamanzi iteri bahuye nabyo bagiye muri gukina na Mamelodi Sundowns iyo yakabaye experience bakaba bazi ko any situation bacamo bagiye gukina bitaba bishya kuri bo bitaba batungura n'ibi ngibi bakaba babibonye nyine nka mind game cyangwa se gutegura kwa equipe bakavuga you know what reka tubireke nyine byarangiye ahubwo twebwe tubifate nk'iki nk'iturufu ishobora gutuma noneho tubatsinda bakabifata bikabaha motivation ahubwo yo kuba batsinda 100% sinzi nimba ariko babifata bo ariko njye mbaye ndi nk'umuntu uri muri staff y'Amavubi ahubwo nakoresha bino akaba ariyo speech mbabwira mbere yuko bajya mu kibuga ahubwo mwebwe mu Rwanda buri wese atanga ibye ahubwo akaba ariyo motivation kuri yes hanyuma Serge ibyo Bene bakoze bira bintu bakoze kuko ndi kuma muri kubifata nk'aho ari ibintu bisanzwe kuba na South Africa byarabaye Bene tuyishime ko izo ubwenge bwo gushaka gutesha abantu mutwe njyewe impamvu njyewe reka nkubwire sibyo ibyibi nta nubwo njyewe ni aramuka atabonetseho wenda niba aramuka batanze impamvu zumvikana kuri CAF twabareze tayari cyo twagomba ariko nibyo tugomba nibyo ariko bigaragara noneho iki ni ikipe yakoze imbwiye ku mugande burari bishobora kuba byanze bikunze abari itegeko ibyo burari byo bireke turi muri Afurika noneho nimba nta tegeko rihari rihana ibibiri Benari yabuzwa n'icyo kubikora nimba ikipe yatinye indi abaza baca amafaranga bihorera ukumva ariko ikindi kintu rero kindi gihari ikindi kintu kindi gihari uko ngo kuno kwisuzuguza cy'ambere bo baberekanye ko batinye ikipe y'igihugu Amavubi hajye Amavubi ntari kumwanya wa nyuma oya naya gatatu ubwo batinye ikipe bari imbere y'ino tari mu Amavubi ukumva hano no babaga kwiyimbaraga ehe noneho noneho ni ikipe ya Bene ikipe ya Bene rero yino buri yavuze ati twebwe iyi kipe twayitije cyambere cyo batinye ya biragaragaza ko batinye imyitozo mvuga yagiye gukora hari asideka yahatara ikintu cyambere bamanje kuzana kamera barazanga kumva mbese ako ubundi ubwo ngo ni gute wakwiga ikipe ugiye kuyireba mu myitozo yoroheje gutya
rukumva baraza biraza gutanga chance ku mafuri kuya kigaragaza ze biraza gutanga chance ku mafuri iraba motivation ko mwayahebye nago nago bishobora kuba nago bishobora kuba motivation kuko ubu ngubo nta cy'abakinyi bakuru nibo abakinyi bakuru nibo bashobora kuvuga bati ibi ngibi turabimenyere n'ibizi kuko twebwe abakinyi ahantu ambuje neza Jean Baptiste Mike n'ikinye mu cyondo yavaga mu kibuga sanabi ibyo byo ni ibintu ushaka kutuvuga ati ngewe nakinyeye kumumena ukuntu nabagansa kuba ngende ikuntu tutuno tuno toto cyangwa se none nk'abakinyi bakera warambwiraga ati urukuruto rw'ikipe y'igihugu mu gitondo afite match saa 9 akabyuka ajya muri koroza urukumva ukumva ntananiwe ariko ibi ngibi ngende avuga kuri Ben kintu kigaragaza ko Ben yatinye ikipe y'igihugu y'amavubi sibyo ariko rero kugira ngo itinye ikipe y'igihugu y'amavubi ntiyabanje gusesengura ngo imenye ubundi amavubi yaje ate ameze ate ariko ngewe tutarava 100% of 100 rwose ikipe y'igihugu ya Benin nizagenda gukina n'ikipe ya nyuma ku isi Nigeria amazi tayari ubu ngubu ni ikipe yego tutarava ngo wenda navuga ko iki kintu ahubwo kirashyira pressure kuri Ben uti gute gukora ibi bintu wabona rezilita byabo no kunganya kuri bo ni ibibazo kuri Carlos rero igisabwa ni iki kugira inama abasore be akifashisha agafashwa nabo bafite matirite nyine bamenyereye bino bintu ahubwo bikaba motivation kuri bo bagahita akabereka ko Ben yabatinye yes ngayo nguko mbere yuko dusoza ku mavubi reka mbanze nkuhereza ubutumwa bwa Intracofid ndetse na Rwanda Form babyiza na nziza view guest house byajyanirana hanyuma tukagaruka tureba kujyanye noneho naho match returu izabera hanyuma muraza kuza kumbwira noneho pronostic yanyu kuri icyo kijyanye no kuba Bene iya twakire na none tugomba noneho kuzayisaba aho tuyakirira reka twumve abo bafitanye ikorwa bacu hanyuma tugaruke mu kanya gatoya cyane Super Flesh bakuzaniye ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm Matera nyarwanda Nziza View ubwiza nyaburanga utasanga handi ahubwo witegeye umurwa mukuru Kigali muri Nziza View tubafitiye serivisi zitandukanye byayo byo kunywa ndetse n'ibyo kurya biteguranye ubuhanga n'ubunararibonye tukagira n'amacumbi meza cyane mu isuku ntagereranywa kandi ku giciro kidakanganye tubafitiye kandi sala massage aho tubakorera massage umubiri wose tukabakiza amavunane aho waba ubabara hose mu ngingo tukabakorera na reflexology Nziza View dukorera ku gisozi mu gakinjiro ahateganye neza na Papek Prime School kubindi bisobanuro mwahamagara 0788 93 00 cyangwa se 0788 73 40 mwanasura urubuga rwacu arirwo www.nzizaviewguesthouse.com Nziza View a home away from home Yes ngayo nguko rero nyuma ya Nziza View Guest House cyo kimwe na Intracofits twagarutse hanyuma rero ku munsi w'ejo Serge ndetse na Jory tubona itangazo rivuye cyangwa se ibaruwa CAF cyangwa se Confederation Africaine de Football yandikiye ishyamba y'umupira w'amaguru mu Rwanda yibwira iti urumva ati DFR Rwafa abo muzakina ngo ndivuga muri make ntavuze ijambo kuri rindi abo muzakina Bene baduhaye ikirego urumva kivuga ko bohereje intumwa yabo bucece mu gihugu cy'u Rwanda urumva ikajya mu karere ka Huye igasanga ko stade ni nziza atari ko mu bushakashatsi bakoze no guhigahiga basanze nta hoteli nimwe uri kumva
ati lack of available minimum four star international rating hotels hafi ya stadi ya Huye. Uri kumva? Ati rero baturage bavuga ko aho muzabakirira bamaze kuvumbura ko na hotel nimwe iri ku rwego. Ati kandi murabizi ko Ferwafa twebwe twoburije ko ahantu ari stade yemewe hagomba kuba ari na hoteli afite nibura guhera kuri nyeri enye kandi hoteli agomba kuba atari munsi ya 3. Sibyo? At least 3-4 star cyangwa uruhaya kategori mwa guhera kuri nyeri enye kuzamura izo hoteli zigomba kuba zitari munsi ya 3 ziri around ya stade. Kuri uruhande rumwe abanyarwanda bakavuga bati se bra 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 Ben ivyo yakoze nivyo ko bikurije amategeko cyo turacyumvikana. Ben yakwakiriye kuriya uzongera ukakina match retour izo motivation muri kumbwira mwe muzira nitegeko se nitegeko se gukina muri Ben irakinira he aho yakiniye ikina na hehe na Ethiopia kwa Ethiopia oya Tanzania yuko mujyo no muri ibyo byose yakira na Ethiopia se muri cha Tanzania iyo retour niho Tanzania bari gukina nanunze nizakirira Uganda Uganda nayo bari kukujira izakinira muri Misiri kraga sa da sentimeri za hamu kandi barazi nani nana muteri hapo nageze kurenge ni nifite ikibazo kigira gutyo. Hari ibwirizo mu mategeko ya CAF rivuga yuko ahantu ikibuga kiri hagomba kuba n'izo hoteli cyane cyane aho biranditse cyane rwose eshatu zigomba kubaresha rimwe bisanzwe byanditse cyangwa n'uko cyane bisanzwe byanditse ibi rwose ni itegeko none se nimba koko birimo reka tugaruke reka reka umve mu gika cya kabiri reka bana ndihe ndiherezere na Jeff nawe ariba arwoherereza itangazo ryo bari so igika cya kabiri sorry baryanye urumva mu gika cya kabiri kikwereka ko ari itegeko risanzwe rizwi ahubwo kafi bivuga iti nta nubwo ibyo ngibyo twakabaye tubitindaho cyane. Jeff narimo ayabeshyirire abazi icyongereza mwigaragaza igika cya kabiri kiravuga ngo following a verification on the current status of the accommodation facilities in Huye. Ati turebye magingo ya bijyanye no kwakira abantu ko bimeze mu karere ka Huye. We have noticed that the existing hotel still remain below the required standard as you are aware. Uko musanzwe mubizi ati urango no ati nangu musanzwe mubizi kuko ni Ferwafa babwiraga urumva nkuko musanzwe mubizi CAF has previously reported and alerted your federation urango CAF mbere yawe yari bamenyesheje inabaha imbuzi cyo bita alert muri kumva icyo kintu reported and alerted your federation to the need for the local authorities to guarantee at least 3-4 star or higher category international rating hotels in Huye venue. Ibi bintu kafi nabwira ko yabwiye federation ko federation igomba kuvugana n'ubuyobozi bagatanga guarantee igaragaza ko aho iyo stade Huye mwatanze ifite ayo mahoteli byibuze 3 ari hejuru guhera ku nyenyeri enye kuzamura four star hotels. None jori uravuga ute ko iri tegeko ritari rihari ahubwo cyabaye twemere ko rihari yes ndacyafite ikibazo none se baza muri supervision ya stade ntago bigize bareba around ibiba bihari bajya kuyemera CAF ubwo ndavuga CAF nibigize bareba indi nuza ni package imwe ugomba kugira ikibuga ukagira hotel imihanda umutekano ibyo byose biba navuga ko ari package imwe byose bagomba kuba bihari ntabwo bigize bareba icyo bemeza muri inspection ya mbere yemereye ku Rwanda kwakira Ethiopia kuri stade Huye. Stade Huye yari yemewe yego inspection 2 urumva yaje ko buri inspection igira time yayo time bound yayo inspection yakano babonye Jire na SG bapima ikibuga bagitera metero bushumi murabyibuka nubango nezi si metero bushumi si deta de kamete se de de kamete se bigira ngo niko bayita bayita metero bushumi bizi bizi noneho muri inspection bakoze icyo gihe CAF babwiye ngo umuntu twereke icyo kibuga noneho niba ubu ngubu noneho ibibuga bikenewe nacyo kirimo ubwo batanze sentimeri zikangwa nibwo batanze ikibuga cya Mozambique nibwo nabwo cyongiye kwangwa na stade Huye nayo kubera ko itasohotse iyo ko yari muri inspection ya mbere batanga noneho ya kabiri nibyo byari mwabonye CAF nani Jire na SG batanze baravuga ati stade ni wane ikibazo cy'amahoteli
Kibazo cy'ama hoteli rero. Yego. Nabishinja abakoze inspection ya mbere. Ari naho mbonera ku bintu bya inspection bifatira ku rugero rwa Setmeris rero anjira pimwa habera match za Confederation. Confederation is na KCA. Yego. Murabyibuka mwese. Hari aba inspection ya mbere. Yego. Nyuma yaho Setmeris yaravugura bashyiramo intebe nk'izo out Trafford. Bashyiramo ibintu byose. Irahabera imikino nyafurika iraba birarangira hahita hazamo inspection ya kabiri irayanga nyuma yaho barongera barayemera none ubu ngubu barayanze burundu kubera ko ahaniri kugira uzagire kuri hotel rero ukuntu ibintu bimeze sibyo ni ukujya kuri Victoria kuko ni ibintu bimeze sibyo tujye tubyemera ubu ngubu nk'urugero ikibazo cyavuze ubu gutonde gato umusanze Musanze ari ahantu umuntu ashobora kujya gusura Four Stars nyine zirahari nyinshi umuntu ashobora kujya gusura impamvu rero nimba ubizi neza yuko hari ahantu umunyamahanga wese ashobora kuza cyangwa se undi muntu wese ashobora kuza agasura uba ugomba kuhashyira iyo hoteli byanze bigunze icyo si icya mbere njyewe abantu barimo barambwira ngo mbishyire ngo kuri nde cyangwa mbishyire ngo kuri nde umuntu wese watekereje ko nimba ari ariyo kuba sitade ugomba kwakira abantu baturutse imihanda yose abantu bose baturutse umwe ngo use Bene haramutse haje abafana na perezida w'igihugu akavuga ati ngiye ngomba kubana na ekipe ngo perezida wamushyiraho ikibazo cya mbere gihari ni umuntu wahisemo ahubwo se ninde muntu watanze ibwiriza ko bagomba kuvugurura stade Huye kandi uzi ko stade Umuganda ihari kandi aho motero ubwato njyewe rero ndimo ndibaza ikibazo kimwe sibyo ariko niba kugura stade Huye niba kugura stade ikirungu uhitane hari ikintu njyewe mbona ni nayo mpamvu natangiye mbabaza ikibazo cya moteri muremera ko bikurikije itegeko ibyaba bizaba byose tugomba kubyirengera niyo mpamvu natangiye mbabaza ngo ibyo biri mu itegeko rya birimo nimba birimo natwe ubwacu baranabibwiye bari babizi yego nimba bari babizi twe dufite ikosa ni irihe ihuye byaravuzwe yuko ariyo shoboka ngo bagiye I Nyamirambo babona ntibishoboka bajyayo bajya ihuye icyo gihe byabaye kureba icyo gihe byabaye gukemura akabazo k'igihe gitoya ariko nturebe mu gihe kirekire uko bizaba bimeze bakemuye ikibazo cya stade ariko ntibigera batekereza ibijyanye na stade nyine ikibazo cy'ama ekipa ashaka kwakira ngo abone abafana ni uvuga ngo igihari oya ni stade twari dukeneye icyo gihe by then niyo tureka tukemera umwaka wa 2022 wose tukakiri hanze tugakora ibintu ikindi kigaragaza ko habayemo n'uburangare nimba koko bidashoboka ko mwubatse stade mukemuye ikibazo cy'igihe gito ekipi ibonye aho yakirira nimba mubona ko mu gihe runaka bizakenerwa iyo stade amina ayo mahoteli kandi adahari kubera icyo udahita utekereza uti byibuze reka nshake plan B hakiri kare twakabaye ubu twakakirira na Tanzania iyo icyo kibazo gitekerezwaho mbere dufite stade Huye n'amahoteli byose bihari twakabaye dutiza Uganda ikahakira Tanzania natwe reka tuvuge ko icyo kibazo kije natwe ubwacu twakakirije ejo bundi Eritrea mu bana ushyanjye ndimo ndavuga twere guforosa mu gihe bibaye mu gihe icyo kibazo kije sada mu gihe icyo kibazo kiraje kiradutunguye murabibonye ko nyine mwagombaga kuba mwarabikoze kuki mudatanguranwa hakiri kare ngo mushake plan B bivuze ngo na federasiyo nayo yararangaye bakabaye bara kugira badushyire muri bene bwa kabiri mpamvu njyewe na Ferwafa nayirenganya Ferwafa se yubaka stade Ferwafa se yubaka moteri nyine nibyo ndi kuvuga icyo gihe ntabwo bari kubikora aka kanya hari ikintu mutari kumva ndi kuvuga kandi yarabibwiye ko iyo hoteli stade ahantu ikosa ryarabaye nago tugiye kurikuraho twanaryemeye ariko mu gihe ubonye ko iryo kosa abaye kandi utari bubihindure urya noroshye ibibazo rero ngiye kugira ngo bimve no mu mutwe niba nta hoteli dufite nibareke dukinire mu mahanga dutsindwe tuzo twicare dushyire ibintu ku kibazo rwose nibyo ndabyumva cyane ibyo ndabyumva cyane nese rege ni muri Dakar nije rege nitwaye neza nihiye dukinire imbere umufana wawe nibashyire baro hasi nubwo monastiri yagahita ariko se rege
kugenda uvugaga ibyo wenda nitubyitayo ariko Brandy no no gakinira kuri ikakwakira match ariko somo rihari rya mbere tubonye dukore ibintu twituze naho rekaro mitamera kuri wowe mubashyi bagiye bari hari ya muri ikotono dukubite no 11 ubona beza beza amuvu yakoresha tukabona tatatu umunoto umwe ndibaza ko biranze nizamo ntwari fiacre kabirombore nga fitina gatatu mangwende batubyaye mutsinzi muranze hagati ya ne jihadi sahabo keve atake yoruke kagere ndarondohana na bishaho ndera iyo kuba maji ataramujyanye kanone hagera kumena muri ya atake ni Mugenzi se kumushyize ku Rwanda. Dembe. Ese mugenzi kwakira kumanywe na Kagere warashabe. Oya bo bose bakibashora gukina gukuru. Uko mutse ku Rwanda mugenzi byembe na musaro. Washyira Jolie Bell bikagira. Jori. You are 11. My 11. Crema Ange. Ngo ni muri Central Defense. Crema Ange. Rwatu byaye pembe. Yego. Nimaye Crema na Ange. Yego. Rwanda rumwe mangwe durundi bombarenga. Mu kibuga gato sahabo Jihadi. Na Kev atake kagere Gilbert hagati gukizemo ndo sigaye yoruke mbabarira okay na yoruke kose mfe kugufashe ko yoruke umusiga so ngari nguko rero njewe 11 n'abana ari baradushyira 11 banje beza beza bazanira utari kigana nta kibazo Mwaji ya sana ibindi bireke. Eh, weshi ya sana iyi. Ni yawe kabisa. So, 11 wanje bazana inota byibuze hano. Mwizamu ni intwari fiaka. Fitina na mangwenda baratero. Nge mwizamu nashiramo Axe Central. Wewe wabyarangiye. Adolphe. Eh, sawa. Hanyuma Axe Central. Rwa tubyaye na mutsinzi yanjye. Gatandatu niyo nzima ari. Babiri ba creative babiri yaba Bizimana Jihadi ameze nk'ukina 8 hanyuma Rafael akamera nk'ukina donc Rafael akamera nk'ukina 10 uri kumucyo kintu ubwo ni kane gatatu kane yaba ni kane kane gatatu gatatu uruhande rumwe nkarushijeho muhire Kevin 11 kuko yari kigiye kirekire nkashyira umuntu bita Medi Kagere ku 9 risanzwe mu buryo busanzwe uruhande rundi ruhanga shyiraho mu gisha Gilbert Beni dutsinze ntabwo nazongera kureba amavubi imeze ityo ngwagira umugishije ariko ndi gucimak Gilbert ibura niwe dribble niwe mu winga dusigara nshaka ku dribble barakajyana hana shaka igihe cyose ashaki hanyuma se muhoze muhoze nabaretse hanyuma rero reka mbabwire ko twavuye ku mavubi match ni saa 12 z'umugoroba kuri Canal Plus Sport rimwe kandi hano turamara tunayifite n'ubundi birumvikana ubwo turaba tunareba se bimeze bite Hanyuma kuri ku masaha hariya muri Ibeni Ikotonu ni saa 11 z'umugoroba hano tuba turi saa 12 ikora ko tubasiga isaha imwe birumvikana ubwo rero muze kuba mukurikira uwo mukino kugira ngo ku munsi wejo tuzavuga tuti se byagenze bite hanyuma kandi reka tuvanga byo mukino ya Kupo hariya mu mikino y'abapolisi bari mu bihugu yuri mu muryango wa EAPCO ku munsi wejo ikipe ya polisi yafashe ikipe ya Rukinzo y'i Burundi bitatu kimwe ara kuri stade ya Kigali Pele Stadium Jori waratunguwe kuba a polisi yatsinda Rukinzo hatemo n'abakinnyi bakaze Oya nako natunguwe kubera yuko mpamvu eshatu mbere na mbere kuba wakiriye uri wawe imbere y'abafana iyo no avantage icya kabiri umwenda wambaye kugeza umwanzuro wa polisi se umwenda wa polisi hanyuma icya gatatu ni ekipe n'ubundi isanzwe imenyeranye izo ni mpamvu eshatu zitatumye ntunguwe Serije wowe bite Oya ikipe ya polisi yagomba guca impaka kubera ko karere sofa kugeza ubu igipolisi cy'u Rwanda cyangwa ama ekipe y'abapolisi urabizi ko bakina mu cyiciro cya mbere hafi ya bose kugeza ubu bimeze neza ni polisi FC yewe ikipe ya polisi FC yagomba gutsinda icya mbere cyari imbere y'abafana bayo kumva none ubwa mbere ikinye ifite umufana umeze ungano kumva ikindi cya kabiri ifite ekipe nziza rwose ifite nk'amakipe abiri meza aho ifite baramplasa beza bafatika kuko niba ufite amaga nkubona kuri kabiri uno mujene nabo nyabona kwibuka izina rye na kabiri namba 13 Hakizimana se yitwa Kizimana ko ufite kuri kabiri ndikuvuga kabiri ko ufite abo batatu na shabe muri media ni ryaguye abataka nabo ngaho urukumva ikindi kintu ikipe ya polisi
ikipe ya polisi ikipe ya polisi y'umwanya wa kangahe mu Rwanda wa karindwi ni ya gatandatu rukinzo yara na rukinzo y'umwanya wa karindwi polisi n'ubira gatandatu na rukinzo y'umwanya wa karindwi ari ukunya munane ariko ligiza atandukanye nta hantu binabagake kugira ngo ikipe yo mu Burundi tsindi ikipe yo mu Rwanda gusa nabonye umukinyi umwe mu kirombe numero karindwi Ura mpetise na manye bantu batari. Mwetwa cyaje na itwakize imana. Mani amani yitwa mani ndakeka. Yitwakize imana nayo niba ari titi niba ari inde. Ndumva ari amani numero 7 ura mukini. Ugo rero reka Jesu ame ubutumwa bwa Nobilis n'ubwa Rwanda Phone imba buhari hanyuma rero ngaruke mu kanya nkuha update mu yindi mikino itandukanye kugira ngo tuyitahire imvura itarago. Inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis guta gin nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis guta gin na sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries ahiwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 93 83 83 cyangwa 0789 71 76 46. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Yes, hanyuma rero tukiri mu mikino ya IAPCO kabisa 2021 imikino iko kujira ya kane kuva 2017 ibera mu gihugu cya Uganda. Hanyuma rero ku munsi w'ejo kandi nubwo muri volleyball ikipe y'u Rwanda yatsinzi ya yo barundi ba maseta 3 ku busara muri BK Arena. Hanyuma rero uyu munsi hatangiye izindi gahunda z'imikino muri volleyball Kenya no Burundi barakina saa 12 muri BK Arena. Hanyuma muri netball Uganda na Tanzania saa 4 umukino wabereye muri Club Rafiki. Hanyuma rero muri netball muri athletics imikino yatangiye saa 2:20 hariya ibugesera baraza kuba bakuruzinga saa 10:55. Hanyuma muri darts barakinana muri Hilltop Hotels bahatangiye saa 4. Hanyuma boxing saa 9 baratangira gukina hara muri Hilltop Hotel kabisa. Hanyuma kandi mu rwego rwo kwitegura ikipe ya APL Football Club iri kwitegura umukino wa gishuti izakina n'ikipe ya Mukura. Umukino uzabera hariya kuri stade ikirenga hariya Ishyorongi. Ubwo rero ni mu buryo kwipima kugira ngo ikipe ya APL irebe ku gahunda zifashe mbere yuko iza mu mikino y'amarushanwa ya Peace Cup nzina championat muri basketball ikipe ya Rege yabonye itike muri Sahara Conference. Ubwo rero nyuma yuko yigaragaje ikaba yarasoje ku mwanya wa gatatu birumvikana, ariko ikipe ya US Monastir ikaba rero ariyo ibitse igikombe cyangwa se defending champions yamaze kuba itaha birumvikana ko ni ikipe ya gatanu yatsinze match nayo eshatu itsindwe byiri muri basketball ubwo bugize amanota 8, ariko difference y'amanota ifite ntayemerera kuzaza kurya show i Kigali. Hanyuma mere kuri jori ijambo rimwe kuba Rege yabonye itike ahari US Monastir ni Rege ikomeye ni Monastir yari yoroshye nibyo umuntu yakwibazaho ntabwo ari Rege ikomeye burya umwaka kugenda uzagenda haba ibintu byinshi my equipe cyane cyane ayanga yakomeye ntekereza ko utakaza abakinnyi cyangwa se kuba batarashyizemo imbaraga muri uno mwaka ambisi Serije Monastir uzayikumbura Monastir ikintu cya mbere yakoze yafatanya amakipe ataramenya ahantu uri kubera none amakipe rero yamaze kumenya ibyo ari byo Hanyuma rero muri iyi Sahara Conference, Stade Marien niyo yasoje kwitsinda iyo boyitsinda umunyanije umunya Sudani ukinira Australia akinira ikipe y'igihugu ya Australia ariko ari muri Ferroviario
Hanyuma rero Stade Maria soje ku mwanya wa mbere n'amanota 8 wine 3 ruze 2 AS Douane ya kabiri nayo niyo hari mu gihugu cya Senegal wine 3 ruze 2 hanyuma kipe ya Rege nayo yagize wine 3 na ruze 2 amanota 8 ABC Fighters from Ivory Coast nayo ni ya kane ni nayo bafungiyeho hanyuma rero Monastir ni ya gatanu kwa Rafa Falcons soje ku mwanya wa nyuma bivuze ko yose Monastir tuzongera kuyibona kabisa hanyuma rero hagiye guhitakurikiraho iyitwa Nile Conference ni mikino izabera hari mu gihugu cya Misiri arahirira habaye Cape Town Tigers from South Africa hari akazi kipe ya City Oilers from Uganda akazi kipe ya Club Ferroviario do Beira yari ya muri Mozambique hakaza ikipe ya Club Petro Atletico do Rwanda yari muri Angola hakaza ni kipe ya Seydou Legacy Athletic Club bakunda kwita SLAC yo mu gihugu cya Guinea iyi mikino ni za 23/26 z'ukwa kane kugeza kuri 5 z'ukwa gatanu hari ya kera mu Misiri hanyuma rero akaba baza amakipe ane azahita yiyongera kuri angaya ne babu 8 bete bazi Kigali bazakina icyo bita BIL season 3 imikino ya 2021 z'uko 5 kugeza 28 z'uko kwezi n'umundi kwa gatanu tukira muri basketball rero muri NBA bakinaga mu rukerera mu kanya kabisa ikipe ya Orlando Magic yatsindaga ikipe ya Washington Wizards 122/112 Atlanta Hawks 129/107 ya Detroit Pistons Sacramento Kings yatsindwaga na Boston Celtics 132/109 ikipe ya Brooklyn Nets yatsindwaga na Cleveland Cavaliers 115/115 ya Cavaliers 109 ya Brooklyn Nets mu ikipe ya New Orleans Pelicans yatsindaga ikipe ya San Antonio Spurs 119/188 ikipe ya Los Angeles Clippers yatsinzwe na Oklahoma City Thunder 101/100 difference inota rimwe Jory muri NBA ufana iyi ikipe umukinnyi wemera muri NBA Stephen Curry, LeBron James, inde? Biterwa nibyo bajya bakora ku sofa. Stephen Curry, na LeBron. Serije wowe ngaje ngufana Sacramento Kings. Okay, rero dusuze n'abantu rero bari badukurikiye mwese umwana muri hirya no hino. Iratera nande? Uyu munsi? Mesut Ozil nawe bazakina rusa cyane bigesera. Bizakunda se ni imikino ya yapko football se bera kuri Kigali Pelé Stadium eh football ni Kigali Pelé ako harusha kubera indi mikino athletics abudetse ni nyinshi nagisa gara football club asinyishije assistant coach so reka tuzaba reka tubashimira bari badukurikiye mwese barimo ba Pirav barimo ba Cedric umutoza hariya muri Interforce ndetse na Ngabo urabazi Ngabo eh na mwene wanyu radukurikiye by the way Ngabo utoza Interforce. Ngabo utoza Interforce nago umuzi. Namwe ni wanyu from Muhanga yaradukurikiye n'iki n'iki ama na video. Ibyo bireke. Eh, reka tumamagare mukanya. Tumamagare. Nyine mukanya tuze kumamagara dusoje. Kandi n'umuntu yaramaze kubona ko mavumye rebera around. Hariya katikati. Tereno muri makino na. Nawe Ngabo yavuze ati amavubi vayo. Mwereka uwo bibera. Hanyuma reka tusubire ku munsi w'ejo ncamake za makuru y'imikino rero zigomba kuba mu gonyo kuzikurikira saa 3 makuru ziza zipfundikira rero gahunda za nimugoroba. Dushimire Jeff kubanga bw'ibyuma yarahabaye. Ubwo tusubire ku munsi w'ejo. Jory wakoze kuza. Nubuta amavubi ejo n'ejo uzagaruke. Mwayakoye cyizere ejo oya bizaba byose muza uzagaruke. Aha. Yorayi na popanze uyandika ahantu. Kiyama obatsinze byitwa mavubi nako byitwa kuko natsinze kuvuga ngiye mfite ikizere ko mavuga ngo gutsinda.